Nk'ibi byana biza kwirirwa birimo kunyuka ibishyimbo ushobora mu minsi igiye kuzaza ruzaba rwabonetse. Ndimo kureba ibishyimbo bimeze neza. Siko bimeze bite, Zakayo we? Bose mwiriwe. Iyo makuru? Ni sawa, ni sawa. Cya gikozi mu rugo kimeze bite se mu rugo iwanjye mu rugo? Kiriya gitipe buriya urakizi? Kirango cyitwa Mirimegisi. Cyitwa Minimegisi, ariko mu rugo ni neza, nta kibazo. Uza ahantu kikugeze. Utagicunga amakuru. Umva mubwire. Umva mubwire rero. Yego. Kigiye kugusenyera urugo. Gute se? Wowe ndabyo warusi. Noneho asigaye araganira na nyirabuja ukagira ngo ni wowe. Ubu gute barahari gute? Ngo guke yarasohotse gatoya ariko mabuja ari mu nzu. Kandi kiriya gikozi kizagwa. Kiriya? Azagwa. Ntabwo ndibaza bundi mwagitoraguye. Uretse ndakora ukuntu tubibikora. Njyewe reba ndi kumesa, sibyo? Yego. Ariko nyirabuja aramubwiye ngo we nagende, urukumva ndaho nzi yamutumye. Nutabyo umesa neza, ibi bitoki by'ibice nzabikata. Oya, birame nawe mapantaro ndamesaga akanoga neza. Sawa, nta kibazo. Yego, sawa sawa. Nzabimesa pe. Sha umva, si amafaranga ngorera, nzabimesa. Zino sabune y'abakire yo ndebere, buriya iyi ni isabune, iyi umuntu w'umukire agiraga isabune imeze gutya. Yewe nawe warahwedereye, ariko ndacyo ndakibazo ndapfa kumesa, ndakibazo uko biragenda kose bizanuka. Ariko si ubundi bwo Meremegisi nzajya mbembwa amafaranga angana naye, kandi we ari umuntu uri kwirirwa uri gusungana na mabuja, ngiye ngirirwa mu rugo ngenyine, nabyo ndo nzabyemera. Ndabwira bosi no byenda biba byarahomereye mico ni ngiye byari birindiriye. Sha yewe, burya ndakigenda kabisa, ariko uko biri kose bizemera, bizemera, bizemera. Ariko sha Meremegisi koko hajya ngo nyirabuja ngo yamushyigikiye, ngo we ngo ajye ari kugenda, ngo maze ngo ngewe ngo nirirwe ndi kumesa njyenyine. Yewe sha Meremegisi we, Meremegisi! Uri kumoka mu biki? Meremegisi! Uri kubwejagura mu biki? Wakareba no kundi uko kareshya. Kibura kubimesa neza. Umva, nashanga ugira inama. Inama ki? Ndubizi ko waje uri kunzanga hano, icara hano ugira inama. Kuhagusanga si bisobanuro. Icara hano ugira inama. Ah, nenda micaro gawe manzu nahahanagura. Ndakibazo, ngayicara, ngahanaguye, ngayicara. Ngambwira. Umva ikintu kihari rero, akabi kashobotse. Gashoboka kameze te? Uzi kwa kundi wirirwanaga na nyakubahwa muri kuganira? Kakakurya he? Imuri kunegura. Kikakurya he nyine? Noneho bosi yaje. Suri kubona hari utakuvuga. Ndi kukubwira, bosi yaje. Nashaka se ari gutaha iwe se? Ari gutaha iwe. None wari uzi neza ko ibyo wikoraga, twese turi abakozi gusa, wari uzi neza ko urebye nabi bakwirukana? Nako jya utekereza kuri nikimogo busiba uri kubona banyirukana njoboye gukora, mfite amaguru gari kugenda. Yewe nanjye ko nyafite, wayabonye? Ahubwo iyi myenda wayifuze. Reba izo indoki wagira ni imihini. Uri gusekura isombi. Dore njyewe nzi no kumesa vuba vuba, ariko wowe ngo urukwirwa uzabwira urarya amafiriti. Ubundi ibyo ndaribyo uragumamo rero, ahubwo fata imyenge kubure. Ngubure? Kubura hano. Ngubure? Haguruka, njye niko ndi kukubwira. Ngubure? Reka ngubwire, wansanze hano ngomba kukuyobora. Umva, ndi muzima, mfite amaguru, ngomba Ayiwe. kukuyobora. None si aya maguru? Koko baba. Yewe dore aya ni amaguru aya. Karibu. Wiriwe ute? Wiriwe neza. Wiriwe neza, murakomeye? Uratashye se? Ndatashye, akazi kambanye kenshi, ariko bibaye ngombwa ko nza. Amaherezo y'umugabo ni aba ari ugutaha mu rugo. Aba ari ugutaha rega, natwe tuba tugukumbuye. Birumvikana. Akazi se kameze ute? Sha, akazi kagenze neza. Nta kibazo. N'ejo bundi bosi twari turi kuganira, ariko mwashaka ku gashahara kunyongerera. Ingo se? Meze Saa neza nta kabisa. kibazo. Ariko meze neza ntari. Nta kibazo nyine, meze Tuba neza nta. tugukumbuye cyane ariko. Cyane Birumvikana pe. rega, birumvikana. Jya unaraza ukemure n'ibiri mu rugo byose, ni ukuri ndariwe. Aya, se amakuru y'abakozi bimeze bite? Bari gukora gute ko nta kintu urimo kumbwira? Haba amakuru y'abakozi nta kibazo, ariko hariya hariho wa mugabo mugufiya wapi kabisa, wa wundi utagira amaguru. Mbonaga rwose akazi arakoraga ariko ngabona wa Zakayo? Zakayo. Njyewe nkunda kumwita ca bugufi. Wamwise n'akazina Nkunda kabisa. kumwita ca bugufi. Ariko wa wundi wono rwose arakora mana, ngabona mbese ahubwo dushobora kumwongeza, chéri, dushobora kumwongeza. Kariya se ka ca bugufi kandi uza Zakayo ntago akora neza? Zakayo ntago akora pe. Zakayo ndaza Zakayo buriya ndaza. ntago akora. Mbonaga akazi agenda namutuma, ntago azi kujya ku muhanda ngo namutuma ibyo kurya. Kiriya se kaba Wapi. aba ari ukwihirika, nta migendere, ni ukwihirika. Ni ukwihirika pe. Ni ukwihirika disi. Ndakigenda Ariko nawo. buriya ibyo turaza kubyigaho, niba ngombwa twanamwirukana, ariko ndamanza amenye Aya, ibye. none ko bimeze. Hari igihe n'uriya nawe ataba ari shyashya. Ura ndakibaza ariko. Urabyibonera se cyangwa nuri? Nge ndabyibonera, ndanabyibonera ko iyo namutumye mbonaga mbese atanashabutse n'akazi mu buryo bwose. Icyo kibazo ndaza kukigaho. Ukigeho rwose, ukigeho ugikemure, naho n'ubundi wapi wapi pe. Ariko nanjye ndabibona. Si ubibona? Nanjye ndabibona. Buriya nicyo kibazo ngiye kwigaho, turebe twazana se abandi. Oya, niyo tutoza n'abandi tugasigarana Mirimegisi. Mirimegisi arakora, mbona agakora capu capu, kandi iyi mirimo yose arayishoboye. Turi kumbwira nibyo? Nibyo, ni ibintu nibyo rwose. Bo ndaza kubimenya, hinga nze nkuremo imyenda noge, buriya ndaza kubimenya. Ni kabisa, ubimenye ntaribi. Ndakibazo rwose si mana koko Mirimegisi ko mukunda bose koko, chéri wanjye azirukana Zakayo mbona mvire mu rugo, ndakuba na Zakayo ibyanjye azabigira. Aho nakubwiriye ngo ukubure ntabwo ibyo ndari biragumamo ngo tukubure. Umva ngubwire, umva ngubwire. Yego. Njyewe akazi kanjye nako kumesa, akawe nako gukubura. Icya kabiri uzajya ukubura woze n'amasafuriya, njye noza amasahani. Arewe. Icya gatatu, Arewe. wibuke neza ko bucya ndi kukubwira ngo bose agiye kuzakumena iki gitwe. Upanga akazi hano ni mabuja. Nyokobuja. Mabuja niwe ushinzwe gupanga akazi hano, ntabwo ari wowe ugapanga. Niba uneshinga rwose. Ibyawe na nyokobuja rero nabyo bigiye kuzasubirwamo. Waje uncanga hano ngorana nawe neza, none urahageze ushaka kuduteranya. Kazakurya. Ewe, umva ngwiyame rero, burya umva ngubwire. Kazakurya. Kino gitwe ngewe bose azakimena. Umva, umva, urimo gupfa iki? Ndi kuki ndi Uzi ko munkuye mu bitotsi agaranga ngo iki kimuga ndi kukibwira ngo kive mu ibi byenda byo Ariko umva ngubwire, umva ngubwire. Ko wiruka. Umva ngubwire, guma hamwe, guma hamwe, guma hamwe. Wiruka. Umva maze mbabwire, mutuze, icara hasi. Ngo bose. Nijye bahemba, ntabwo ari jye muhemba. Ngo bose. Murimo kunyumva? Ndi kumva boss. Mbwira ikibazo cyawe, nawe mbwira ikibazo cye. Bo ikibazo mfite rero, boss, Ndi kukibwira ngo gikubure nticyumve. Ngewe urabizi ko wambaye akazi kandi umpaye akazi, urambwira ati ngomba kugenda akora akazi. Ubundi buno waragunzanganye ngoma no kuguguma. Komeza, mbwira vuba. Noneho Mu bitotsi. uyu nguyu yarangije ageze hano, mbo akajya akundana na mabuja, mbo bakaba bicaranye mu ndebe muri saro, bakajya bararebana ko mu jisho, mbo noneho uyu akajya arareba mabuja akamwicira ijisho, urumva? Noneho mabuja nawe akajya arajya kumukoraga muno mu gituza, urukumva? Noneho yajya kumukora mu gituza rwose, ndakubwira n'ibindi. Noneho uyu akagenda yarangiza akajya arabwira mabuja ngo ariko mabuja ngo ufite amaguru meza, urukumva? Buriya noneho ngewe bakanziza kubera ko njyaga kubitegera amatwi ngabyumva, barangiza bakandwanya, bakanyirukangaho mbese. We mbwira ibyawe nawe. Ari kumbeshyera ngo njyewe ngo mvuganaga na mabuja ibintu byinshi, kandi mba ndi kumubwira ngo mabuja yasize avuze ngo akazi ko dukora, mvuganaga na mabuja ndi kumubwira, ari kumbwira akazi ko turakora gusa. No kukureba mu isura, umva nkubwire. Boss, boss. Umva nkubwire, hari igihe nzakujugunya muri fosse. Mbabarire, boss. Umva, jya gutunganya muri WC, we koma nyoko, jya gutunganya muri WC. Umva, ikintu nshaka kugira ngo ujye uncungira kariya kagabo, mbona katoroshye. Kagiye gukubura muri kagiye gukoropa muri toilette. Guhera uyu munsi agomba kujya akora muri WC. Muri WC? Muri WC. Hari n'igihe nzanamushyira ku ividura. Noneho rero, boss, kugira ngo mabuja atamenya ibiri kuba. Ariko kariya kagabo ndi kukanga we. Mabuja umubwire yirukane uriya mukozi. Uriya mukozi. Aba ari we Erega ubimwibwirira. impamvu wewe naguhaye akazi ko kuncungira urugo, erega n'umugore wanjye ntiyakwemera. Reba ukuntu wabaye. Ngenda yonyembera. Arazambaguritse. Nge nzacunga urugo gusa, kubera ko ajya ambwira ngo nambaye ipantaro bicitse, ngo ndaho ngarabaga, mbese akambwira ibintu Ariko rero nawe ujya uba umuntu, ntabwo yapfa kukwemera. Niyo mpamvu aba arimo kumbwira ngo ari we nirukana. Ehe, impamvu rero Buriya rero yakubwiye. niyo mpamvu hari ibintu ukomojeho, numva hari ahantu nkoze ku mutima. Kubera ko yarazi ko nabimenye. Ko kariya kagabo we. Ni gutyo rero bimeze, boss, ni gutyo bimeze. Mbo noneho rero muri kumesa iyi myenda, nanjye ndaje gatoya. Yaranze. Hari ibindi ndakubwira, kariya kagabo ko tuzakajugunya muri fosse. Yarambwiye rero ngo mfate umukubuzo, ngo mbe ndi gukubura. Gukubura ntabwo ari ibyawe. Ndari ibyanjye. Urakoze cyane. Wazajya akora muri WC, wongeye guhindura akazi. Urakoze cyane, boss. Urakoze cyane. Urakoze kabisa. Murakoze, murakoze. Yewe, hey, akamirimo gisi ndagashoboye. Noneho bose mbaye ko ndakazi agiye kumpindurira n'akazi meremegisi. Noneho rero ibyo birashobotse, ni ukuvuga ngo meremegisi n'umugore wa boss. Hey, yewe karabaye, yemwe ndi woreba ngewe akanjye nako kumesa, nako kumesa. Zaka, Zaka. Karame mabuja. Bimeze ute? Ni sawa, mabuja. Hajya wari uri kubwira boss ngo? Boss namubwiye ibyo nabonye. Haguruka se nyine. Mpaguruke? Haguruka undebe. Nose ubundi ndicaye. Mba haguruka, uri kunamiki boss, uba uri kumubwira ngo? Ngewe boss, ngewe wazanye umukozi, kandi nanjye nari ndi hano, boss yaranzanye. Uwari uzi ko akazi kawe nagakoraga neza, meremegisi ageze hano umushaka kumufata nginga imwe. Oya, umva ngubwire. Yego. Naguhaye akazi, ndanaguhaye amagambo, uri kumva? Kandi uhereye buno, ibyo wabwiye boss gutya, ngiye kujya mu kindi gihugu, n'ibiryo gutya ngiye kugenda nabikwima. Uzajya uranyiza. Hasi ni kubwira boss, buriya ubona mirimegisi, kugenda ukabwira boss ngo mirimegisi turakundana, tugira ute, biriya nibyo. Uhereye buno, uhereye buno, ugiye kujya urakubura, ukoropa inzu, uri kumva, umese byose ugiye kujya urabikora, kandi n'amasuve yanjye ugiye kujya urayamesa. Amaki? Byo ceceka, ceceka, njye ndavuga uceceke. Niyo mpamvu ugira amagambo umunwa. Mirimegisi, oya mirimegisi, ngwino hano. Ya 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 ya. Karame mama. Uvuye he? Dore boss yanyohereje ngo ninjye guheha WC. Yemwe amabyi nagashoreye gageze iriya pfo hose. Chéri, ko namubwiye ko ukoraga, kubera iki kuki? Ariko nawe nda Yakubwiye ujya muri WC. Nawe nda Zakayo ahari. Nawe ndahariwe. Yasanze Zakayo ndi kumubwira ngo nakubure, ari gukina n'imyenda, ngo ndashaka gukubura, araduteranya, anderanya na boss, ndaki ngo nje ngo nganiraga na mabuja, ngo mukoragaho, ngo mwambikaga n'inkweto, ibintu byinshi, ngo mabuja arangundaga. Mva nkubwire, uhereye buno akazi kawe nako kugira ute, nako koga ukaryama, uri kumva? Imenya ko ngukunda rero. Uri kumva? Cecekaho, ndakukubwira. Akagira ute? Mbabarire, weho byose Ni wowe ni ukugira utegekaga. urabikora. Reka mabuja ategeke, asugire. Niko bimeze. Asugire. Uhereye buno no kumwoza n'ibirenge ugiye kugira byose. Kandi nzongera kumva. Ubwiriye bosi amagambo, nzahita mbwirukana, nzahita mbwirukana. Chéri wanjye yarakuzanye, nanjye ndagukunda, ngagira ni umuntu utazagira amagambo. Utangiye kugira Ni bunywa amagambo. Bwaha ni bunywa bwaha ni bunywa bwaha. We atasi, ahubwo rata wowe mbese ndakibaza. Noneho rero njyewe reka nkubwize ukuri, marusha nushaka unabyumva, njyewe akazi ko bosi yambaye nzagakora kandi. Bose muzajyana. Nimwongera kwicara muri salon mukaganira mu ndebe, nzabivuga ahubwo noneho. Ariko urabizi ko nzakwirukana wowe. Kunyirukana? Wowe. Kunyiruka? Uhereye buno. Bosi yohita ngarura, bosi yohita ngarura. Akava nakica. Ahubwo uhereye buno ni njye nawe. Dore biriya bikweto. Mabuja arangurira izindi. Dore ibyo bikweto yewe.